Uraho neza ndagusuje wo ukurikiye kino kiganiro kandi mbona umwanya wo kugushimira umwanya wawufashe kugira ngo ubane natwe muri kino kiganiro. Nk'uko rero mumaze kubimenya cyangwa mumenyereye ni uko kuri runo rubuga rwa Jimmy Impano mbanyurizaho cyangwa se nyuzaho ibiganiro bitandukanye bivuga ku ngingo zitandukanye kenshi zigamije kubaha amakuru cyangwa se kubafasha gusobanukirwa ku bintu bimwe na bimwe. Nk'uko rero mubibona ndi kumwe n'abatumirwa babiri uyu munsi. Umwe we si ubwa mbere tujyanye ikiganiro ariko undi we ni ubwa mbere, uretse ko nabo baraza kutwibwira mu buryo burambuye mu kanya. Wenda mvuze muri makeya, umwe yitwa Damascene twakoranye ikiganiro. Uyu munsi rero tukaba tugiye gukora n'ikiganiro ari kumwe n'umufasha we witwa Sandrine Iragena. Reka mbahe ikaze noneho munibwire abadukurikiye cyangwa se abakurikiye kino kiganiro, abo muri bo mu magambo makeya, aho muherereye, ndetse niba hari n'ibyo mukora nabyo byaba byiza kugira ngo twibwirane abadukurikiye tumenyane. Sawa, urakoze. Nitwa Niyonzima Damascene, so nkaba nuka mu Rwanda ariko ubu ngubu ntuye mu Budage mu byitwa Heidenheim. Nkaba nkora nk'enjenyeri mu gukora amatiribine y'ingomero ku isi hose, so niyo company nkora yitwa Voith. So nkaba naje mu Budage maze umwaka n'amezi 8 gutyo. Na madamu wanjye yabibwiye. Murakoze. Nanjye nitwa Sandrine Iragena. Nishimiye kuba ndi kumwe namwe kuri Jimmy Impano muri iki kiganiro tugiye kugirana cyo kubagezaho amakuru. Burya ngo icya mbere ni amakuru. Byinshi rero mwabivuze, ariko nanjye ubusanzwe ndi umuvideographer, nibyo nsanzwe nkora, ariko kuko nimukiye mu Budage vuba nyine ndacyashakisha ndakirwanaho. Okay, murakoze cyane. Ngira ngo abadukurikiye mwumvisha abatumirwa bacu. Njyewe rwose nk'uko mumaze kumenyera ni nge Jimmy Impano ubagezaho kino kiganiro kuri uno muyoboro cyangwa se ku rubuga rwa YouTube. Nk'uko rero mubizi, nkunda cyangwa se nabigarutseho, nkunda kubagezaho bimwe mu bitandukanye bigamije gusangiza abantu amakuru cyangwa se gusobanurira abantu ku buryo bishobora kubafasha bahereye kuri ayo makuru, kuba bamwe ku nzozi zabo cyangwa se ibyo bashaka kugeraho byaborohera. Nkunze kugaruka ku ngingo zitandukanye, kujya kwiga hanze mu Burayi no mu bindi bihugu bitandukanye cyangwa se ku bindi migabane, kujya gukora mu Burayi cyangwa se ahandi. Urebye ibiganiro byatambutse biri kuno rubuga bigaruka ku ngingo zitandukanye. Uyu munsi rero nifuje yuko hari ingingo tujye kuganiraho. Iyo ngingo ijyanye no kuba mu ndimi z'amahanga hari icyo bita, wenda mu Cyongereza ni family reunification, mu Kinyarwanda nyine kintu nk'uvuga ngo kongera guhura k'umuryango cyangwa se abagize umuryango cyangwa se abafite isano, aho umwe wenda cyangwa se bamwe baba bari kure y'abandi, binyuze mu nzira rero zigenwa n'amategeko, hakabaho ko bamwe basanga abandi. Aha rero nahisemo uyu muryango cyangwa se iyi couple, bivuge gutyo, Damascene nuko ndetse n'umufasha we Sandrine, iyo nzira bayinyuzemo. Kuyinyuramo nuko nzi ko Damascene yarabaga mu Budage ariko umufasha we ari mu Rwanda. Urumva rero muri kwa guhuza abantu bafitanye isano, yaba ari iry'abashyingiranywe cyangwa se ab'umuryango, ko nawe iyo nzira yanyuzemo, rero bafite byinshi baza kudusangiza. Ariko wenda n'ikintu gishimishije ni uko Sandrine igeze kunyandikira, yabonaga ibiganiro nkora, ambaza ikibazo agira ati ese ntabwo wazadukorera ikiganiro cy'ukuntu nyine abantu bashobora kongera guhura cyangwa se family unification. Ikinshimishije muri kino kiganiro ni uko Sandrine wambajije ikibazo ni nawe byaje kugenda neza, ni nawe tugiye kujyana na kino kiganiro akadusobanurira muri rusange uko urugendo rwari rumeze. Sandrine, urabivugaho icyo, urabyumva gute kuba Biranshimishije kuba nyine ayo makuru nari nkeneye muri icyo gihe
ibibazo nibazaga nyine muri icyo gihe, noneho uyu munsi nanjye hari undi muntu uri muri izo nzira cyangwa se witegura nyine kuzijyamo, nkaba ngiye kumufasha kuba yasobanukirwa process muri rusange, uko nyine igenda, ibyo azasabwa, nyine ntajye gustragoringa nk'uko nanjye na stragorinze nyine nishakira amakuru, cyangwa se mu by'ukuri ntawe mfite uwo kubaza. Yego. Okay. Damascene, ubundi nkawe wari uri mu Budage, bya byose waje usize umufasha wawe ari we Sandrine mu Rwanda, ese igihe wazaga wabiteganyaga gute ko igihe runaka mushobora kuzongera guhura, noneho mukongera kuba nk'umuryango bari hamwe? Icyo gihe ubundi we byari bimeze gute uri mu Budage? Ubundi ngewe nza mu Budage gahunda yari kuza umwaka umwe. Umwaka umwe porogaramu najemo yitwa Africa Community. Yego. Uza ugafata nyine umwaka umwe ukora na training, noneho ugasubira mu Rwanda. So niyo gahunda yari ihari. So ariko training irangiye, company irabaza ati so tugaye contrat bakomeza gukorana mu Budage. So ubwo process yari ihari, bakubwite kugira ngo umuryango wongere uhure. Ariko kubera ko ndandi kureba amakuru nkareba nyine ko numvaga nyine umwaka nimaze nyine ndabona n'umuryango, ukumva biba ari ibintu biri nyine binini cyane, nyine kumva nyine bishaka ngo byihute nyine. Ariko ukareba nyine process byose ukaba ati ngomba nyine nabwo program yari kwa 2023 ngo numvaga nko muri 2024 itangira so ko muvuza mu Budage. Ariko baje mu kwezi kwa karindwi aho ngaha so 2024 ukumva amezi atandatu yose yaciyemo. So ariko bisaba nyine kwa ntuza pasya ukareba ibisabwa ukabatereka tubikurikiza. Wenda dushobora kwibaza se iyo umuntu avuze ngo kuba family reunification cyangwa se kongera guhura kw'abashakanye cyangwa se abafitanye isano, ubwabyo inyito irabisobanura ko ni uguhuza abantu, ashobora kuba ari umugabo n'umugore, ashobora kuba ari umugabo cyangwa se umubyeyi ushobora kongera kuba ari kumwe n'abana, byombi birashoboka. Ese muri rusange ni bande bemerewe? Ninde wemerewe kuzana umuntu kugira ngo bongere babane, cyangwa se ninde wemerewe kuzana? Bya byose kuko nika ko iyo nzira kuba mwarayinyuzemo, mwashakisha amakuru ku mpande zombi, bya byose umuntu arimo gushakisha amakuru agenda abona ninde wemerewe kino kintu, kugira ngo nawe urebe niba uri muri abo bantu bemerewe, cyangwa se bemerewe kuzana umuntu, cyangwa se wemerewe kuba nawe wajyanwa, cyangwa se umuntu wasanga uwo mufitanye isano, cyangwa se mufitanye isano ashobora kuba ari umugabo cyangwa se ari umwana. Ni bande bemerewe? Aho ngaho icyo navuga nyine ari ibintu biri direct. Urakumva umuntu uri direct ni uri mariye, kuvuga ngo uri mariye umufasha wawe biri direct, muri mariye muri legally. Urakumva noneho akaza noneho ufite n'abana ukabona bari direct. Noneho ari kubona abandi, noneho ukaba ufite abana ariko urera, babita ngo ba guardian. Yego. Nabo ushobora kubadekarara ukarekana impapuro byose, nabo ushobora kubazana. Noneho ari n'ufite abana cyangwa se ufite nk'abantu muri famiye wawe aribo badependingaho, nabo ushobora kubazana bitewe na process ukuntu amategeko abiteganya. Ndakeka hari n'ibindi nasomye, urabona nyine hano mu Buraya hari ukuntu baba bafite ngo umupatna uri registered. Yego. Mutarasezeranye ariko nyine ari umupatna wawe mu buryo buzwi n'amategeko. Yego. Umuntu nawe wemerewe kuba wamuzana. Ubwo se tugiye nko ku ruhande, okay, mu Burayi ho nyine birumvikana kuko hari amategeko, ariko se ibyo bintu iwacu ntekereza ko bitashoboka, kubera ko sinzi niba wenda wamwandikisha. Ngewe ko mbyumva aho ngaho tuvuge ufite nk'Umudage, sibyo, akundana n'Umunyarwanda, sibyo, noneho kuri ambasade y'Ubudage hari impapuro batangaza nk'izo ziri legalized nyine ko ari abapatana. Yego. Yerekana nabwo birashoboka nyine, ndakeka bishoboka. Yego. Ibyo process birashoboka kubaha nyine izo partnership.
Ah, impapuro. okay. Mu byo Damascene avuze ati iyo ari umuntu ufitanye isano mu buryo buri direct ashobora kuba ari umugabo cyangwa se umugore, bitewe n'ushaka kuba yazana mugenzi we, cyangwa se abana ba couple, cyangwa se umwe mu babyeyi ashaka kuzana umwana, aho birumvikana ko bafitanye isano riri direct. Noneho wagarutse no ku kindi kintu ngo abana umuntu arera. Abana umuntu arera bijya bibaho ko umuntu ashobora kuba afite nk'abana areberera mu buryo bw'amategeko, ashobora kuba ari abana wenda yadobuse cyangwa se yafashe nk'izo nshingano, cyangwa se sinzi kuvuga ngo wenda kuba umuntu ari umugadiyani cyangwa se amurera, nabyo bizwi n'amategeko, cyangwa se afite n'urwo ruhare. Hari n'abandi, ubwo se n'ababyeyi, ariko nkeka ko nk'umuntu washaka kuzana nk'ababyeyi be ari nyina cyangwa ari se, nabwo sinzi niba wenda umuntu biza mu buryo buri direct cyangwa se ari abantu umuntu, kuko wagarutse wavuze uti abantu bashobora kuba ufasha ndanga gukoresha ndavuga ngo badipendinga kuri wowe, ariko ubareberera mu buzima bwa buri munsi, bishobora kuba wenda ku mpamvu z'isano cyangwa se ku mpamvu z'imibereho. Nkeka ko aha ngaha nicyo bishatse kuvuga, ko bivuze ko n'ababyeyi umuntu ashaka kubazana muri iyo cadre cyangwa se muri urwo rwego. Yego, birashoboka, ariko ntabwo nabisomye cyane ngo mvuge nabihagararaho cyane kumva, ariko uko n'ababyeyi nabo birashoboka nyine bitewe n'imyaka bafite runaka. Ariko ndashaka hano mu Budage, Burayi ni burden, umuntu kuza akaba ari umutwaro kuri sosiyete cyangwa se kuri wewe. Nicyo kintu baba bashaka ubundi. Okay. Ndifuza kubabaza bya byose, kuko Damascene we yari mu Budage, Sandrine nawe ari mu Rwanda. Bya byose nkeka ko kuri buri ruhande cyangwa se kuri umuntu wese yari afite ibyo asabwa. Reka wenda Sandrine atubwire nk'umuntu wo mu Rwanda, ese ni ibiki wasabwaga kugira ngo usabe, byari bimeze gute, ni ibiki? Wenda mbere y'uko dukomeza, twibagiwe kuvuga ko dufite n'umwana uri hafi kugira imyaka 4. Byiza cyane. Kandi nawe naramuzanye, ubwo nyine nitujya kuvuga nyine family unification, ntabwo turibanda ku ba partner gusa cyangwa kuri couple, nyine n'umwana turaza kumumeshoninga, kugira ngo n'undi muntu ufite umwana nawe ashobora kuba ari kubyibazaho cyane, ko kumushakira ibyangombwa nyine papa we adahari. Kandi akenshi umwana uri munsi y'imyaka 18, akenshi ibyangombwa bye, pasiporo, cyangwa se kumutravellingana nyine kuri airport, ibyo byose bisaba ko ababyeyi babiri nyine baba bahari. Ubwo rero wenda nimbyibagirwa uze kwibuka, ntacyo, turafatanya ibyo wibagirwa. Damascene arahari. Hano rero hari akarisite gatoya nakoze kugira ngo ntabyibagirwa, ariko wenda ngendeye no kuri process uko yagenze, nibyo bintu namfashe. Twavuga ko ni uburyo bubiri, ni uburyo bubiri wenda niko navuga. Iyo umuntu ugiye kukuzana ari uwo muri EU, ubwo mu bihugu nyine bya European, byo muri Union Européenne, icyo gihe bitandukanyeho gatoya n'umuntu utari wo muri Union Européenne, kuko ibyo ngibyo requirement babishyiraho nyine kuba bitandukanye. Ubu ngubu tugiye kwibanda ku bantu nyine batari abo muri EU, kuko niyo process twakoze. Hari ijambo akunda gukoresha mu Gifaransa bita ngo ni le pays bo muri tiers monde. Ubwo rero njye nasabwaga kubanza kwiga Ikidage kugira ngo ngire basic knowledge. Nagomba kuba mfite certificate ya A1. Ubwo rero natangiye mu kwa mbere, nibwo natangiye niga Ikidage, nigira kuri Goethe. Nagize amahirwe yo kwigira kuri Goethe amezi 3, kuko nigaga programme bita standard yo kwiga 3 mu cyumweru. Ubwo rero nize guhera mu kwa mbere kugera mu kwa 3 kurangira, nkora ikizamini mu kwa 4. Ubwo rero muri icyo gihe cyo kwiga Ikidage, passport twari twarazishatse, twari dusanzwe tuzifite. Ubwo ni ukuvuga ngo ibyo umuntu aba akeneye harimo passport ziri valide nibura amezi 6. Ikindi basaba ni amafoto
ya passport izo bita biometric photo, yego. hakiyongeraho na invitation letter yagombaga kutwoherereza isobanura nyine situation uko imeze, isano dufitanye, aho tuzaba, uko tuzabaho nituhagera, ibyo byose bisobanutse nyine muri iyo leta yagombaga kutwoherereza. Yego. Ikindi ni fotokopi ya pasiporo ye, hagakurikiraho acte de mariage. Acte de mariage ku irembo mu Rwanda hari, ahangaha byaramvanze gato, niyo mpamvu nshaka kubivugaho Yego. uburyo burambuye. Ku irembo habaho iyitwa birth certificate, hakabaho na birth record, na marriage record cyangwa se birth record. Yego. Iyo birth record rero cyangwa se ariyo bita acte de naissance cyangwa se acte de mariage niyo kuri ambasade baba bashaka. Rero akenshi ubundi iyo umuntu agiye ku irembo, iyo birth certificate cyangwa se marriage certificate nizo nyine ziboneka kenshi, ni nazo abantu bakunda no gushaka, nyine ntabwo zitinda. Ushobora kuyapplyinga uyu munsi bagahita bagusubiza no mu minota n'ingahe ukaba wayitahana. Ariko iyi ngiyi acte de mariage cyangwa acte de naissance bisaba, tuvuze nko kuri acte de mariage, bisaba ko umurenge mwasezeraniyemo niho uyisabira, kandi ni nabo bantu bayapuruvinga. Kugira ngo bayapuruvinge basubira muri bya bitabo muba mwarasinye umunsi musezerana, bakareba uburyo nyine buriya bwo gucunga umutungo muba mwarasinye, bakabona kuyapuruvinga. So rero yo ishobora gutwara iminsi. Hari n'igihe bagusaba kujya kuri uwo murenge bakakubona, bagasubira muri bya bitabo nyine kugira ngo babone kuyigusinyira. N'iyi acte de naissance nayo umurenge uba waravukiyemo niho uyisabira. Ubwo nabwo ari igihe bagusaba wenda ngo fotokopi irangamuntu kugira nyine babone ko ari wowe koko urimo urayisaba. Rero yo igafata iminsi ugereranyije na birth certificate cyangwa se marriage certificate, kuko yo wayisabira ku murenge uwo ari wo wose bakayapuruvinga nta kibazo. Utarajya kure, kuko nkeka ko ubundi ayo magambo cyangwa se ibyo byangombwa, ibyemezo bikunda gucanga abantu benshi, usibye n'inzira mwanyuzemo, ariko kuko hari icyo bita ngo ni acte de naissance, hakazana certificat, ni acte de naissance, ikindi kikaba attestation de naissance. Ibyo ndabyibuka kuko kera bajyaga banavuga, irembo ryari ritaraza, bavuga ko ushaka ngo acte de naissance bisaba kujyana ngo ikirego mu rukiko, ukaburana nkaho niba wenda umeze nk'umuntu udafite icyo kintu ugiye kuburana kugira ngo bayiguhe. Gusa wenda hajemo no kuba byoroshye ku irembo, ariko icyo nshaka kuvuga cyangwa se n'icyo na Sandrine yaragarutseho ni ukuba ibyo byemezo bisa nkaho hari abantu benshi badakunda kubisobanukirwa. Ariko ngira ngo ahanini ni uko twakuze dukunda kubazwa attestation de naissance. Noneho umuntu yakubaza ngo acte de naissance, kubera ko cyari icyangombwa kenshi gikunda gusabwa muri serivisi nkeya, nta akenshi byabaga ari nk'umuntu ushaka kujya hanze, byo kujya kwimarira kujya hanze, ariko cyane cyane wasanga imbere mu gihugu mu Rwanda ari attestation de naissance. Umuntu rero bavuga ngo acte de naissance nta bisobanukirwa, akazana anoza attestation de naissance. Ni byiza cyane rwose kuba ubikomojeho, ariko nkeka ko uyu munsi wa none bishobora kuba abantu barimo kugenda babisobanukirwa. Noneho izo ngizo uko ari ebyiri, acte de naissance na acte de mariage, ugakora icyo bita legalisation, ubwo ni ukuzinotifiya. Njyewe sinzi niba ubu ngubu byarahindutse, kuko nyine ibintu bya systeme bihinduka buri munsi, ariko ubundi nagiye kuzinotifiya muri minijiste no kuri minafete. Ubwo ni minisiteri y'ubutabera n'iy'abashinzwe abinjira n'abasohoka, y'ububanyi n'amahanga. Ububanyi n'amahanga, mbere y'uko uzijyana kuri ambasade. Njye rero ibyo ngibyo ntabwo nari mbizi ko ngomba no kuzinotifiya.
ndaza kubivugamo gato y'ukuntu byatindije process. Yego. Numvaga kuba nazisobanukiwe igitego nagitsinze ariko usanga still nagombaga kuba nazijyanye kuzinotifiya. Ubwo rero bakubwiye kunotifiya ngo muri minijiste muri minafete uba wumva ari ibintu bise bikwimisha viza kandi ntabwo ari byo, ni ugukuza nyine ugakomeza na process uko babigusabye. Ubwo ikindi bagusaba original academic certificate, nyine bavuga if applicable mu bintu wize ugatanga diplome zawe zijyana ari originale, noneho bo bakazireba originale na photocopy. Ubundi izi dokima zose umuntu yitwaza originale akitwaza n'indi envelope ya photocopy. Ubwo rero iyo ugezeyo urazitanga zose, ubo nibo bahitamo bakavuga ati izi ngizi dukeneye originale yazo cyangwa se dukeneye photocopy yazo. Witwaza ama envelope abiri, witwaza kuri ambasade. Kuri ambasade witwaza originale na photocopy ya buri dokima. Ikindi basaba ni travel insurance. Travel insurance umuntu nyine ayisabira kuri ziriya za insurance zo mu Rwanda, za Mico, za Soras cyangwa se bagusaba amezi 3, iminsi 90. Ntabwo najya kuvuga ngo ibiciro biba bimeze gutya na gutya, ariko umuntu yegereye izo companies zirazitanga, ni ibintu biba bisanzwe bizwi nyine kumva iri bukorohere mu biciro. Ikindi kintu basaba ni form noneho ya application, signed application form, nayo ukayitanga. Nayo haba hariho ibintu byinshi, ariko ibyinshi urebye ni imyirondoro yawe, amazina yawe, ababyeyi bawe, aho utuye, aho mu Budage uzaba, niba ufite insurance. Nyine ni utuntu twinshi bagenda bakubaza, niba warigeze kuba mu Budage mbere, niba wariyandukuje igihe uherukirayo, nyine utuntu twinshi muri iyo form. Nayo ibiri kuri website yabo ya ambasade, niho umuntu ayidownloadinga, niho ayikura, hanyuma ukayuzuza ukayisinya. Nayo urumva uba ufite originale wasinye na photocopy wakoze ku ruhande. Ageze kugusinya kuy'umwana, ababyeyi bombi bagomba gusinya. Bagomba gusinya hehe kuy'umwana? Kuri fomu y'umwana nyine. Okay. Kuri fomu y'umwana ababyeyi bombi baba bagomba gusinya. Ariko urumva kuko atarahari, ubwo yarasinye abishyira kuri Google, kuri nuzamwe kuri mail. Ariko ubundi akenshi iyo bashatse kugura akubwira ati azayisinye ayohereze na DHL, nawe uyifate wongere nyine uyisinye. Ariko we yayisinye kuri yarasinye online, ayishyira arayaploadinga kuri Google Drive, nanjye ndayidownloadinga, noneho mbona gushyiraho sinyatire yanjye. Okay. Yego. Ikindi wenda twavuga ku mwana bigiye gusa n'ibyanjye, ariko hakazaho itandukaniro gatoya. Umwana kuko ntiyari ahari, hari icyo badusabaga cyitwa power of attorney. Power of attorney ngo ni kumuha uburenganzira bwose. Yego. Nubwo twashakanye, ariko umwana ngo wabiri special. Kubera ko bavuga ko nyine abakobwa ngo bashobora kuba batandukanye, gusa umwana aramujyanye ahantu undi atabizi, usanga uramubuza. Ukumva ugaza mu kirego ati kuki umwana wanyu mwamuhaye visa cyangwa mwamuhaye pasiporo ntabyemeye. Mpamvu power autonomy igomba kubyemera ukabyoherereza kugira ngo ubwo noneho power of autonomy noneho kuyibona yo nayo yaranshanze pe uko kigiye gusaba pasiporo y'umwana, noneho kuri migration uravuga ati yabwo no kwajya kuri noteri nyine akashaka ko nyine utanze nyine ubu burenganzira kuri madamu wawe ku bintu cyo gukora nyine yama iyo biometric photo, biometric photo ukabigera n'iki nyine ugashaka nyine yakora nyine bijyanye na visa process cyangwa se traveling. Ariko ranjye hano kuri noteri wano mu Budage yegeranye hano muri Heidenheim,
noneho nishyuwe n'amayero hafi 40 aho ngaho, noneho ndayohereza. ntabwo byagusabye kwisaba muri ambasade se? Oya nyine yarambwiye ati nta kibazo, noteri uwo ari we wese nta kibazo. Ariko se iyo ntuza iyo fomu Oya nta fomu nyine naranditse nyine lettre isanzwe, noneho noteri ayisinyaho. Okay, yeah. Noneho tuyohereje barayanga kuri ntuza kuri immigration. Avuga ati wapi, ubwo mpita nandika nandikira kuri ambasade i Berlin, ndavuga nti bimeze gutya, ntibansubiza kumva kuri ambasade banjye sine niba atabaragoye ntumbaze. Noneho sinzi ko nari nagiye i Berlin, noneho ndabanze ibintu na applyinze kuki bitakunze, ndabahamagaye ndabanze ko mfite hano i Berlin bimeze bite, ariko wa gatanu ariko wa kane nabati rero uzaze kuwa mbere kandi ndi gutaha ku cyumweru, ndigomwa njyaye kuwa mbere barayinkoreye ngo gukina yibonye. Ariko nyine rukumva iyo power autonomy ngo yari irimo ko madame ashobora guprosinga nyine kubona iyo passport, noneho ntashaka kugira ngo bamure n'indi ntuza ikiraho igihe kinini nyine igihe cyo gutaravuringa ko yataravuringa n'umwana, ko ngiye nyine afite uburenganzira bwose nyine ko nta kibazo gihari nyine. Ubundi iyo power of attorney bavuga ko niba igihugu urimo harimo ambasade y'u Rwanda, abatitaye aho yaba iherereye hose ugomba kujyayo. Ariko mu gihe igihugu urimo hatarimo ambasade y'u Rwanda, nibwo ushobora kwifashisha undi munoteri wemewe nyine icyo gihugu. Mbese ibyo ngibyo nibyo batari badusobanuriye, twumva ko umunoteri wese yakora nta kibazo. Ariko baratubaza ati se uyu muntu ko ari mu Budage hakaba hariyo ambasade, icyo atagiye kuri ambasade atagomba kujya kuri ambasade. Okay, ngira ngo abantu barimo kumva bavuga icyangombwa cyangwa se kitwa power of attorney ni intuza mu gifaransa bakunda kubyita ngo ni procuration. Procuration rero ikunze kuza mu bintu byinshi ku muntu udahari, ariko wenda akaba ari nk'ikintu gisabwa ko ahaba. Noneho procuration rero nuvuga ngo ni icyangombwa kigaragaza ko uwo muntu wagombye kuba ahari ariko adahari kubera ashobora kuba ari kure ahari. Usibye n'ibyo ngibyo wenda mwanyuzemo, hari n'igihe umuntu ushaka ufite nk'imitungo mu Rwanda ashaka kuyigurisha, kwibaruzaho ikintu akagaragaza ko nyine ko atabashije kuhaba, icyo cyangombwa rero ambasade ikakiguha kugira ngo uyu muntu turamuzi ari aha ngaha. Okay, kari akanyuzemo ako ngako. Okay, icyo kintu musobanuye ni cyiza. Niba nk'umuntu igihugu aherereyemo, igihugu akomokamo cyafite ambasade, ko bimusaba kujya kuri ambasade. Ariko yaba nta ambasade ari, kuko bibaho ko hari igihe umuntu aba ari mu gihugu ariko nta ambasade y'igihugu cye ihari, ko noneho ashobora kwandika ibaruwa, noneho umunoteri cyangwa se abandi bantu batanga izo serivisi zo kwemeza niba ikintu ari koko ari cyo, cyangwa se bakaba noneho babyemeza ko icyo gihe biba byemewe. Okay, ikindi nkomeje ku by'umwana, ikindi kintu badusabaga, we basaba kopi za pasiporo z'ababyeyi bombi. Ikindi hari ukuntu niba wenda hari kesi y'uko umupapa ari ushaka gutwara umwana, ariko wowe umubyeyi w'umugore ntabwo uri bugende, uri busigare. Icyo gihe nawe umwandikira nyine nk'uburenganzira noneho bubyemeza ko umwana ari bugende ariko wowe kuri busigare. Okay, nabyo birasobanutse. Noneho ikindi kuri za acte de naissance na acte de mariage twavuze haruguru, uba waramaze kuzinotifiya muri minijiste na minafete, ariko wagera kuri ambasade nabo barongera bagacekinga koko ko ziri original. Ubwo nabo bajya kuzinotifiya ku ruhande rwabo, bijyana n'amayero 29.9 ku rupapuro. Kiri aho ngaho kuko nashaka kubikubaza byose, niba muri buri rwego rwose unyuzemo cyangwa se ugiyemo kugira ngo bemeze izo nyandiko, ngira ngo nta cyubu cy'ubusa, byose bishobora kuba bitwara amafaranga. Abari muri minijiste, muri minisiteri y'ubutabera, cyangwa se muri minafete, minisiteri y'ububanyi n'amahanga, hose bagenda baguca amafaranga. Yego, kunotifiya muri minijiste urupapuro rumwe ni 1,500. Yego, muri minafete
kuri minafe wishyurira hamwe ntabwo hose uhishyurira. Ubanza kuri minijiste niho wishyurira bakanotifiya bwa mbere za mpapuro bakazigusubiza, akaba ari zo utwara kuri minafete. Ho rero urupapuro rumwe aba ari 1500. Ubwo rero uba wabivanye ku irembo nabwo kugenda usaba serivisi. Akenshi acte de naissance niyo nabonye ihenda ni 500, ariko utundi dupapuro nyine wakuyeho aba ari 500 gutyo. Ese ubwo bigeze aho hantu ho ugomba kujya muri izo minisiteri zombi ya byose nk'umuntu wari mu gusaba iyo serivisi, ntabwo wabyibajije kubera iki minisiteri ebyiri, kuko zombi ni ibigo bibiri bya leta? Kuko urumva kuko baba baragusobanurira ko hose ugomba kuhagera, kandi wahagera ugasanga n'abandi bantu bari muri process. Hari abajya kwiga baje kunotifiya amadiplome yabo, bakakubwira ati ibyangombwa byose bijya hanze bigomba kuba byaciye muri izi. Ariko ntabwo uzi impamvu cyangwa ugeze ubaza impamvu kuba ibyo kuki, urumva kuki minisiteri imwe itabihagije? Kuko nkeka ko aya ntabwo nigeze njya kuvuga ngo ndabaza. Ariko warabyibajije? Ntabyo wibajije icyo kibazo? Naravuze ati se niba ibintu byavuye ku irembo akaba ari serivisi, aba ari ikigo kizwi mu Rwanda, ariko nkavuga ati kubera ko ubu ngubu hajemo n'abatubuzi nyine mu bintu by'ikoranabuhanga, still nyine ni ngombwa ko babicekinga. Ariko minisiteri imwe yagombye kubihagira. Twembi nta n'umwe uzi muri izo serivisi ngo abaze impamvu, kuko sinzi ko ari cyo minafete ibintu biba bigiye kujya hanze minijiste. Reka tubirekere aho ngaho kuko buriya wenda ababizi bashaka kuzabyandika muri komenti, kubera iki hazamo ibigo bibiri byose bya leta kandi biri ku rwego rwa minisiteri byombi bikagomba kwemeza iyo dokima. Kuko wenda ari ikigo kimwe birumvikana na ambasade, ariko wenda reka nsabe umuntu wenda waba abizi abisobanukiwe muri komenti rwose azadusangize, natwe ayo makuru dukeneye cyangwa se n'abandi kuyamenya. Ariko aho mperukira kureba nabonaga umuvugizi wa leta ari kuvuga ati ziriya process ni nyinshi, nabyo ngo bashaka kubyimurira ku irembo. Sinzi ngo byagarukiye cyangwa se niba ari dokima zose cyangwa niba ari zimwe muri dokima zijya hanze, ariko nigeze kubona ari Mukurarinda ari kubivugaho, ari kubisobanuraho nyine ko bitwara igihe. Rero bari kuvuga ati nabyo babyimurira ku irembo. Sinakurikiranye cyane kubera ko ibyo nashakaga byari byararangiye. Wacitse wambutse. Ubwo rero ikindi kintu navugaga aho ngaho kujya kunotifiya kuri ambasade, urupapuro rumwe baca amayero 29.09 ku gapapuro kamwe. Ariko ngewe kuko kuri dokima yanjye, application yanjye nasabwaga acte de mariage, no ku mwana asabwa acte de mariage. Iyo ngiyo baransoneye baravuga ati tuzafataho kopi aho kugira ngo wishyure impapuro enye. Wowe warayisabwaga acte de mariage? No ku mwana nawe kugira ngo babone ko ababyeyi basezeranye, n'umwana nawe barayimusaba. Arigeze ngo acte de mariage y'umwana? Oya y'ababyeyi. Noneho mu gihe ababyeyi batasezeranye. Tubivuze byo kuvuga ngo byo ku mwana atarasezeranye, kubera ko urumva hari igihe usanga formulaire ari imwe. Hari ahantu nigeze kujya barimo gusaba kwa kundi bashaka niba ari n'ikintu bashaka nko gukingira nk'umwana, none akabajyana babaza ngo ese aratwite? Ariko murababwira ati kubera ko ntabwo bakoze ngo formulaire y'umwana ufite amezi angahe, ariko urumva aratwite. Cyangwa se ugasanga bijya bibaho ugasanga umugore hari ahantu agomba kwemeza niba adatwite, n'umugabo ugasanga nawe ugomba kubyemeza. Formulaire iba nyine bari nabonye hari n'igihe basaba ngo icyemezo ku mupapa nyine, nk'igihe wenda ababyeyi batasezeranye, mu gihe ni icyemezo cya paternity, igihe umubyeyi umugabo nyine yemera ko uwo mwana ari uwe. Nabonye nacyo bagisaba nyine in case ubwo wenda agiye nko kumujyana wenyine, mbese mu gihe abyemeza ko uwo mwana ari uwe. Yego. Ntabwo turi bujyemo byinshi kuko ntabwo nagitanze, ntabwo bakinsabye, kuko kuri acte de naissance ye hagaragaraga ko
asanzwe nyine, ababyeyi be bombi amazina yacu twese na nimero z'irangamuntu ziriho. Yego. Ntacyo twasabwaga. Hanyuma ikindi kintu bansabye ni amafaranga ya application. Amafaranga ya application ku muntu mukuru ni amayero 75 yishyurwa mu mafaranga y'amanyarwanda gusa. Yego. Urayatwara cash, nta kuvuga ngo urishyura kuri momo, oya, wishyura mu ntoki. Ubwo baravunja bitewe n'aho iyero rigeze kuri uwo munsi ujyanyeho application yawe, baravunja bakakubwira ati ni aya mafaranga uri bwishyure. Bo bakubwira okay, bigaragara ko ku rubuga hari amafaranga y'amayero, ariko bo bakubwira amafaranga uzana y'amanyarwanda. Boya, process fees bakubwira ko ari amayero 75. Yego. Ubwo wenda ushobora kwirefera ukabaza ati se iyero rigeze kuri angahe, ukagenda wenda witwaje umubare runaka w'amafaranga. Ubwo rero bo bitewe na to bari kuvunjaho kuri uwo munsi, urumva ntabwo wajyana the same exact nyine amount, urenzaho in case wenda bo bafite rate iri hejuru. Ariko nese iryo vunjisha ryabo bo ni iryabo nyine, nk'uko ntabwo bagendera kuvuga ngo wenda ngo kugendera kuri beneri. Bagenda kuri beneri. Okay. Nese beneri ari beneri n'ama forex bureau yo hanze cyangwa n'amabanki ni ko nyine bakora mu Rwanda bagendera kuri ku icyo byo mu Rwanda. Okay, yeah. Ariko ubundi ama forex bureau niyo aba afite rate iri hejuru ugereranyije n'amabanki asanzwe nyine. Forex bureau muri nazo rate bashoza za beneri hanze, ariko mu nzu ngiramo kanegosi. Noneho umwana yishyura 1/2 cy'ayo mafaranga y'umuntu mukuru yishyura. Ubwo ni urafata 75 ugabanye kabiri, usanga ari 37 n'ibice 5. Okay, yeah. Niyo umwana yishyura. Ndumva rero nawe yakomerezaho akavuga kuri noza buretse gatoya kuri travel insurance, aho wagarutse ko hari ibigo bitanga ubwishingizi mu Rwanda, ariko umuntu ashobora no gufata n'iyo travel insurance yo hanze. Birashoboka. Okay. N'ubudahisha kutanga mu Budage cyangwa yari yose for travel insurance, nta kibazo aho ngaho wayitanga. Okay. Urakoze rwose Sandrine, adusangije kuri we nk'umubyeyi ibyo yasabwaga ndetse n'umwana, kuko wenda hari aho bigira bigatandukana. Ubwo rero we nk'umuntu wo mu Rwanda birumvikana ko hari byasabwaga nk'umuntu uri mu Rwanda. Na Damascene rero nawe nk'umuntu wo mu Budage, bya byose urumva ko hari byasabwa nawe nka se w'umwana, ndetse akaba n'umutware w'umufasha we Sandrine. Nawe rero kadusangize ibyo yasabwe kugira ngo bigende uko byagenze. Kuri njyewe rero icyambere nyine ni ukuba ntuye mu Budage, ubwo ni residence permit nyemera kuba mu Budage. Icyo cyambere cy'ingenzi. Noneho agukurikira cya kabiri cyanye n'amafaranga. Ntabwo amafaranga nyine ni ukwerekana nyine payment slip. Bango company aburiyo no mu Budage nyine iyo buri kwezi iyo bakwishuye ari borode baguha nyine akarukerekana nyine bakwishuye. Rero kwerekana amezi adashize uradutanga 3 tw'amezi adashize nyine ayo bakwishuye. Ono ukerekana na kugiye ku mafaranga, ukerekana na bank history y'amezi 3 nabwo ashize. Kuri konti yawe ikorute nyine muvuma za konti zawe nyine amezi 3. Nabyo ukabyerekana. Noneho ikindi rero ni insurance. Natanze insurance yanjye, ariko nyine ko insurance nta kibazo, ariko rero nabwo kwerekana ko bazaba insured bageze hano mu Budage. Ko akenshi company nyine iyo insurance yanjye bageze mu Budage baba insured naho nkora nyine niyo ntuza yanjye. Ubwo natanze yanjye ono kuri ambassade baratubaza ati se ko yatanziye kuki atarerekanye ya ntuza y'umuryango. Kuko numvaga nyine iyo travel insurance ihagije bageze mu Budage ko tuzapplyinga iyo yindi, ariko ati mutange iyo insurance yabo. None njya kuri ntuza kuri insurance ndi no mu marembo ya company, ariko umva none ngezeyo bati se iyo ngiye imeze gute. Bampa document yanditse mu Kidage
ibisobanura neza ko bazaba insured bageze hano mu Budage, igihe bageze hano mu Budage. Ubwo rero wenda mwunganiye kuri insurance yo mu Budage, Mhm. iyo aba adafite nk'umuntu, hari nk'igihe ushobora gukora akazi ariko batakwishyurira wenda insurance, cyangwa se abantu ugiye kuzana batazajya kuri iyo insurance. Mhm. Rero baransobanuriye muri icyo gihe werekana quotation bamaze kuguha na receipt ko wamaze kubishyurira. Nabonye Yeah. mu Budage ikintu cyitwa insurance ari cyambe. ikintu gikaze, ku Ni buryo itegeko. barongeye umunsi wo kujya gufata viza byarangiye, ariko insurance ko turi kubona bidasobanutse. Nabonye ari ikintu nyine bakomeraho cyane. Ni ikintu gifite ikintu kivuze cyane cyane nyine kuri uwo muturage, kubera ko icya mbere cyo ni itegeko. Yego. Uretse ko buriya mu Budage bijyana n'imyaka, amafaranga burya abantu bishyura abatandukanye. Nk'umuntu munsi y'imyaka 30, amafaranga yishyura atandukanye n'umuntu hejuru y'imyaka 30. Urugero natanga ni nk'uko nko ku banyeshuri usanga wenda ashobora kwishyura nk'amayero nka 80, 90. Ngewe nkigera mu Budage byari nko mu mayero nka 60 na 70, kuko nazo ziratandukanye. Ayo mafaranga turimo kuvuga yishyurwa buri kwezi, ntabwo ari ibihumbi 3 byo ku mwaka byo mu Rwanda. Ni amafaranga ajya noneho ugasanga iyo umuntu arengeje imyaka 30 ashaka kwisanga agomba kwishyura amayero agera mu 160, 180 kuzamuka, kuko nazo ziratandukanye. Gusa ikintu kiriho ni uko mu Budage hari izo bita hari ibigo by'ubwishingizi bya leta, babyita ko ari ibya leta n'ibindi byigenga. Ariko mu Kidage babita ngo ni Gesetzliche Krankenversicherung cyangwa Krankenkasse, hakaba n'izindi ziri private Krankenkasse cyangwa se Krankenversicherung. Iyo ugeze imyaka 30 rero, wenda ibyo ngibyo nuko wenda ushobora gufasha undi muntu urimo kubyumva. Iyo ugeze imyaka 30 ushobora gufata iri prive. Iri prive ishobora kwishyura amafaranga makeya, amafaranga agera mu mayero 20 cyangwa 28. Gusa ahantu biba bitandukaniye ni muri serivisi baguha. Iya leta uri munsi y'imyaka 30, byo cyane cyane nko ku banyeshuri cyangwa se ariko ni ibintu birimo amakuru atandukanye, ku buryo nk'uko Sandrine yabivuze ko bisaba kubisobanukirwa. Ni ibintu ugomba kumenya, bigira amakontra arimo ibintu byinshi biba bikubiyemo. Mwanya nigeze kugira iyo insurance yari prive, ko nendegeje imyaka 30, ariko mu kuyisinya ushobora guha nk'impapuro zigera nko mu 10 ibintu byo ushobora gusoma. Noneho umwe nza kujya kwa muganga, ya insurance nyine mbaha fagitire ngo banyishyurire, barambwira bati biri mu masezerano y'uko amezi 3 ya mbere niwo yishyurira. Bivuze ko harimo amakuru menshi, ariko ku bijyanye na insurance byo umuntu wese waba ashaka kuza mu Budage cyangwa se waba hari bisaba akenshi nabonye biba byiza ubanje no kubaza abantu, mfite wenda Versicherung cyangwa se insurance yanyemeza gute, mwangira nk'ihe nama, ese hari izo muzi zishobora kuba ziteye gutya, kuko ziratandukanye, zitanga serivisi zitandukanye. Hari igihe wisanga iyo urimo nta serivisi batanga kandi wenda uzikeneye, ariko icya mbere iyo umuntu abajije abandi bashaka kukubwira n'ukagereranya. Okay, byakugira wenda dufashe nk'abantu dukurikiye kugira ngo bumve n'iyo system ya ntuza ya insurance, ariko ni ibintu birimo amakuru menshi bisaba kugira ngo umuntu ajyemo anavige cyangwa se agende arebe ukuntu bimeze, abaze. Kuko iyo utabajije akenshi agiye usanga wafashe kontra itazaguha serivisi ushaka, kandi ugasanga kuyivamo ntabwo bipfa koroha, kuko hari igihe usanga ugomba kumara igihe runaka. Okay. Ikindi cya nyuma gisigaye ni kwerekana nyine kontra y'umukoresha wawe. Yego. Uvuga ngo kontra ufite nyine y'akazi imeze gute, nyine nayo ugomba kuyipresenta ukayerekana. So ubwo nayo urayerekana mu byangombwa utanga. Kutavuze kontra y'inzu. Nabyibagiwe. Aho bazaba noneho. Ubwo ugomba kwerekana nyine inzu aho uba, nyine kontra mufitanye na landlord. Ibyo hondo bimeze bite.
nayo Yego. nayo Ariko igomba kuyerekana. aho ngaho se biba bigisaba ko kuko bya byose numva umuntu ashobora kuba ari umuntu umwe. Hano muri buno Burayi akenshi umuntu yishyura inzu bitewe n'ukuntu ingana, Eh, ari nabyo umuntu ashobora gufata inzu bitewe n'ibyumba azakenera, ugafata inzu nibwo wishyura amafaranga, nyine wishyura bitewe uko inzu uyikoresha niko uyishyurira. eh, Ese wenda wowe sinkeka ko cyangwa se birashoboka, ariko umuntu aho yabaga ashobora kuba cyangwa ashobora gusabwa inzu bigaragara ko izakira ba bantu bashaka kuza kumureba. ya aho ngaho kuri iyo kesi inzu nyine izaguhostinga nyine yerekana nyine nyine aho uzaba nyine n'abana ko iyo biba ari byiza cyane. Tuvuge nka kesi ari umuhungu dukorana nawe muri Sri Lanka, Mhm, nawe yapurayinze visa bwa mbere mhm, ntabwo byamaze kinini arayibona, ariko bwa kabiri yapurayinze iyo nyine bayibonye mu mwaka ushize yari akiri mhm. mushasha nyine mu tipe muri Sri Lanka, Yego. noneho abona visa nyuma y'amezi nk'atatu gutyo, nk'amezi atatu ageze mu Budage ataraba ready ko famiye ye iri buze. Mhm, Noneho kandi visa abimara amezi atatu, noneho aravuga ati reka ntabwo tuza umwaka utaha. mhm, Ya visa iba expired, bongeye kwa applyinga mhm. imara amezi 4 kugira ngo babone visa. Naho Aha. byatinze ni ukubera nyine iyo process y'inzu yabaga mu nzu ntoya, Mhm, noneho agomba kwerekana ko nyine nta kibazo cy'inzu azagira, ibintu nk'ibyo yajyana kuri company baramwereka ko nta kibazo gihari, ariko nyine kubera ko inzu yari afite itari ihagije. Ubwo rero biba byiza ko werekanye inzu ko square meter nyine zihagije, ibyumba bitatu cyangwa se nyine mutazamugerekeranya nyine nk'ibigori. So bitewe n'umubare w'abantu. eh, Okay. Mhm. Hari ikindi? ndakeka ari ibyo ngibyo. Wowe Wenda ndumva utarasabwaga ibintu byinshi. oya, kuba nyine byo bihagije, ariko nyine hari ibintu nongeyemo. Tuvuge nk'umwana yabonye umwanya nyine muri kindergarten, Yego. none yibaha kugira ngo werekane ko nyine ibintu ari sawa, nta mwana azaza ari kwiga, uri kumva? Ako nako ni akantu keza kuko wa mugani ni bigaragaza ko agatifu. bigaragara ko nawe witeguye, umuntu wamaze kumwitegura, namaze kuba tayari. wamaze guharura izo nzira. Eh, Ya, ahubwo si ubwo kubijyanye no kuvuga ngo amafaranga kontra, ubwo umuntu yakibaza, umuntu udafite nk'akazi cyangwa se udafite wenda ubushobozi buhagije, bijya birakunda ko yazana umugore cyangwa se abana. nakubwiye u Burayi ntabwo bashaka abantu baza gusitaragoringa na famiye. Mm. Bashaka kuza ngo barebe ko famiye barashobora kubaho, ntabwo ngo urabazanye ngo famiye ngo muri kumwe. Ariko si uko kubaho, wenda ibyo byose mu gushakisha amakuru cyangwa n'izo nzira barimo, abantu benshi kuba nyine uri mu Burayi uba ugomba gukora, ukaba ufite ikintu winjiza kugira ngo wibesheho. Hari nibura wenda bavuga cyangwa se bateganya ngo umuntu agomba kuba afite ubushobozi bungana gutya, yinjiza amafaranga angana gutya ku kwezi. nta mafaranga ahari ngo ni aya ngaya, ahubwo bo bareba nyine bakareba bakacekinga nyine kuri balance sheet zawe bimeze gute nangahe, bakaba bati nguyu yashe gusiraguringa bitewe na kariya yawe ukora ibiki, ibintu nk'ibyo nyine. So nabwo umuntu ushobora kuba afite dosiye yawe, ashobora kureba gusa we akagendera ku marangamutima ye, akavuga ati birashoboka ko bizavamo. bizavamo. Wenda ahubwo ntekereza ko atari amarangamutima gusa, kuko nk'uko wigeze kubivuga mu kiganiro cyawe, wenda baragereranya bakavuga ati umuntu mu Budage yabaho ku mafaranga runaka ku kwezi. Ati se niba ari umugabo n'umugore bakaba bafite n'umwana, aya mafaranga tweretse ko ahembwa ku kwezi, mu gihe wenda umugore we atarabona akazi ngo yinjize andi mafaranga, bazabasha kwishyura iyi nzu yatweretse, babashe kurya, babashe kubaho. Ntekereza ko nawe akoresha nyine imibereho yo mu Budage ngo ihagaze gute, nawe akajija nyine agendeye kandi wa mugani wumva kuri income yawe. byaterwa n'ahantu muri, kuko nk'umuntu uri muri Munike kuko ntuza missionary mu mijyi ihenze mu Budage, ushobora kubembwa amafaranga uri muri Munike akaba ari iyanga, igihe ayo mafaranga umuntu ashobora kuba ari ahandi hantu mu bindi bice byo mu Budage ugasanga aya mafaranga yabashuka. Uburyo byose urumva ko abantu bajya kwiga kuri dosiye yawe bareba umuntu amafaranga ahembwa n'ahari imibereho, ko niba byavamo. Okay, byiza cyane.
sinzi niba wenda hari ikindi kintu kuri icyo kibazo kijyanye n'ibisabwa kuri buri ruhande, wenda hari icyo mutaba mwavuze cyangwa se mutatuganirije gahunda tugiye ku kindi. wenda ikindi kintu twakomeza tugiye nko kuri process nyirizina, dokima zose iyo wamaze kuzegeranya hajyaho noneho gushaka appointment kuri ambasade, aricyo kintu gikunda kugora abantu benshi, ugasanga ngo yagiye gushaka aba agent ngo bo kumushakira ngo appointment, ugasanga kuko aba ari nkeya, yego birumvikana, ariko wenda yababwiye kuko ariwe wazituboneye nabo byarabatangaje kuri ambasade ati none se waje kudepoza n'umwana uramudeporeza, ati se afite application, kuko bakira dokima y'umuntu ufite appointment, ntabwo wenda navuga ngo nabonye ngo iyanjye nk'umubyeyi ngo ndaprofita ngo ni iy'umwana, buri wese oya, ntabwo ariko bigenda. Ntabwo wavuga ngo uri umubyeyi ngo kuko ngo wabonye appointment ngo urajyana ngo n'iz'abana bawe, cyangwa ngo undi muntu muri case imwe ngo nawe ngo uramujyanira application. Bivuze ko ushobora kubona appointment mu kwezi kwa 9, umwana akabona nko mu kwezi kwa 11 cyane. Niba mutaziboneye rimwe ntabwo wavuga ngo uramujyanira nyine ngo umunsi wabonye iyawe. Ariko nabo ndumva nubwo ari imikorere ya ambasade, ariko bya byose nk'umuntu ashobora kuba wenda urimo gushaka appointment ukavuga se muri abantu bangahe, nko kuri umuntu ashyiraho umubare w'abantu, ni umuntu umwe, ni babiri, ku buryo niba muri system niba bagomba gutanga appointment nk'icumi hakaba hari umuntu wanditsemo ko ari babiri, ubwo nyine swati uwo muntu ni umwana cyangwa se ni umuntu mwashakanye. Ariko nkeka ko byagombye kuba ari ibintu bisobanutse niba umubyeyi n'umwana, kuko akenshi serivisi iyo ari abantu babiri, umubyeyi n'umwana, bikunda kugendanirana hamwe. Ahubwo nabonye baba banabishyize hamwe, amadokima yanyu aba ari hamwe, ariko sinzi impamvu nyine batakwemerera kuba waprofita nyine, kuko appointment ni ikintu kigora cyane. Wenda yatubwira appointment impamvu ntabwo ari mu Rwanda gusa, no mu Budage ni uko. Tuvuge nko mu Budage nk'i Berlin, nabibonye nyine bazanye system nshya yo gufata ama appointment ku banyamahanga nyine, aho barazifataga bakazigurisha. Ubwo rero nyine nka agent nyine bama appointment, so nanjye nyizo kwa prenga bwa mbere visa kuri website nkazibura abandi appointment zayo nagutese, yego noneho par chance nyibona nyine ari umuntu avuga ati ugerageza amasaha nijoro, mbongeyeho ndayibonye, nagiyeho ndayirata, barayintanga umunsi wa mbere, ndavuga ni umunsi ukurikiyeho ninjye nawe. Ubwo noneho nyuma yaho njyaho ndayibona, noneho maze kuyibona nka nyuma y'icyumweru ambasade ivuga ko batazongera gukora kugeza mu kwezi kwa 11 kwa 10 aho ngaho. Urukumva igihe kinini bangu nari gutegereza business nzi ko nari kubona visa hari iyo ntabone appointment. Ako tena program nari ndimo bashobora kuba ariko bari kubyaranje ntawamenye. Ariko noneho ko nyine madamu n'umwana nawe ngiye gukora appointment kuyishaka, ariko natse kuboneka, ariko hari chance mangiyeho papa ndazibonye. Warazibonye cyane ari bigenza, hari uburyo bigenza, hari ukuntu ikorera utuntu twawe cyane. Ubwo uzabisangize, ntabwo wabisangiza abandi se? ibanga ry'akazi. Ahubwo ikindi twibagiwe ahubwo nyine nabwo bageze inaha hari izindi procedure nyine zo kubandikisha, nabwo tugomba kuvuga bakeya. Mvuga ngo nyine bageze ahangaha ugomba kubandikisha, nyine ni nko kubabaruza nyine ko bahageze. Yego. Ubwo nabwo ukora appointment igihe nyine bahageze, mukajya kuri Rata House nyine. Yego. Ejo mu Budage bahazi nyine ni ku karere nyine, ku karere nyine ka Musanze ka Gasabo, bakakwandika nabwo appointment. So ari dose ugomba gutanga nyine za passport zawe, ukerekana nazo za passport yawe, ukerekana nyine visa yawe, visa bafite na residence permit yanjye, ubwo bakareba bakabandika. Bamara kubandika noneho ugomba kugira ute kugira ngo babone nyine nabo residence permit. Yego. Wandikira nyine nyine procedure wasanga abantu bitandukanye ko wandikira, ariko mu Budage ni kimwe. Umaze kubona nyine iyo registration from Rata House Anmeldung mu Kidage, utawandikira
Ausland Berude nyine abashinzwe za migration nyine mu mujyi utuyemo cyangwa ahantu utuye, ukabandikira ukabaha dosiye zose Mhm. zikenewe, Mm. ziba zihari nyine kuri za zindi zose nyine twavuze nyine, iby'amafaranga, aho mutuye, insurance, byose. Yego. Noneho baguha appointment yo gutanga amafoto na biometric data. Yeah. Noneho ikindi, hari igihe nk'ubu ngubu viza zabo zigiye kuzashira nk'ukwezi gutaha, biba bikenewe ko igihe batarabona nyine ya residence permit, uba ukeneye icyangombwa kiri temporary, Mhm. bakita fiction bishanigo. Yeah. Uracyaka Mm. uracyaka nacyo nyine, ubwo nishyura amayero 13. Mm. nacyo ariko naramuhamagaye mu gihe cy'ubundi, naramubwira ati ko iki cyemezo cyari zabonetse, arambwira ati ntabwo zaba zabonetse, ariko nabaze na applying fiction bishanigo, ati nta kibazo, nzayohereza mu rugo iwanyu, nta kibazo. Yabaze kwishyura, ati uzishyura rimwe ujye gufata na ID nyine yawe. Yeah. Rero uba ugomba kumenya ngo nyuma yo kugira mu Budage uba ugomba kubandikisha ibintu bikaba sawa. Okay, wenda aho ngaho reka ngire ikintu akantu nkunganiraho, kuko wavuze kujya muri ofisi cyangwa se wabyita nk'ibiro by'akarere cyangwa by'umujyi, cyangwa se bashaka kubyita ngo ni rat house. Ni uko bino bihugu by'umwihariko mu Budage cyangwa n'ahandi ariko usanga ariko system imeze, buri wese iyo umuntu aje muri uwo mujyi, usibye no kuvuga ngo uturutse mu Rwanda, niyo waba uvuye mu wundi mujyi wimukiye aho hantu, ujya kwibaruza nyine, uragenda muri uwo mujyi, muri ibyo akarere kaho, ukagenda nyine ukababwira ko uhimukiye, mu byo ubaha icyangombwa cy'ahantu urimo kuba, aderese yawe. Ubwo icyo gihe ikintu baba bakoze, baba bakubaruye, bagushyize, uje kuba umuturage wa muri wa mujyi. Ukuntu bigendere no ku muntu wenda uturutse nko mu wundi mujyi wimukiye mu ahandi, gusa ugenda ukababwira ati ngewe nimukiye hano hantu, ukabaha icyangombwa, kontra nyine y'ahantu uba, aderese wahawe na ntuza na nyir'inzu. Bo rero ukuntu bahita banabigenza mu mikorere yabo, bavana ya dosiye yawe aho wabaga bakayizana hahandi wimukiye. Ni ukuvuga ngo mu Budage ukuntu bigenda n'ibindi bihugu akenshi nkeka ko ari system imwe, aho wimukiye uba ufite dosiye yawe, fayiro yawe igukurikira, buryo buriya nawe azabibona najya gusaba visa, uzajya kubona abone bazanye za dosiye zo mu Rwanda mwatanze, uzajya kubona ubone barazizanye, bongere barebemo ikintu cyose ubahaye bagishyiremo, buryo buri wese aba afite dosiye ye irimo ibintu byose bagiye bamwaka, ku buryo iyo uvuye mu mujyi umwe wimukiye mu wundi muragendana. Gusa wowe uragenda ukiyandikisha nk'umuntu bisanzwe, bo muri systeme zabo, systeme administratif, bo barayigukurikiza. Aho rero iyo umaze kwiyandikisha, kuko ni nabwo nyine bamenya abaturage bahatuye, kuko bagenda buri wese agomba kwibaruza muri planning yabo. Ibyo byarangira, sinangwa ngo niba uvuye mu mujyi ukimukira mu wundi mujye ujye aho wari utuye, babwire ko uhimutse. Oya, wowe niwimuka ahandi hantu wimukiye, bo bazahita bakira muri systeme ko wavuye hahandi waje ahandi. Aho rero Damascene avuze ukuntu noneho hari no kujya muri Ausländer Behörde. Ausländer ubundi bivuga ni abanyamahanga, noneho Behörde bivuga ni office cyangwa se ibiro. Ubwo ni ibiro bishinzwe abanyamahanga cyangwa se abinjira n'abasohoka. Okay, abinjira n'abasohoka ari n'igihe Abadage bajya muri iyo office bitewe na serivisi bashaka. Wenda rero icyo navuga ni uko wenda nka Sandrine cyangwa se n'abandi bantu, burya iyo umuntu aje mu Budage agiye kwamara igihe kirekire, mu Rwanda baguha viza irimo amezi 3. Ayo mezi 3 banagusaba ko ugeze mu Budage, mu mujyi w'aho utuye, ugomba kujya kwibaruza muri ya mezi 3 atararangira. Ari naho ujya handi muri rat house ukajya babwira ko wahageze, noneho ukajya no muri Ausländer Behörde, noneho kugira ngo noneho baguhe viza ijyanye n'ikikuzanye igihe kirekire, ushaka kumara umwaka, imyaka 3 cyangwa se igihe kirenze icyo ngicyo bitewe n'impamvu. Ariko ubundi ya viza y'amezi 3 ni nka viza y'urugendo, ni ukugira ngo uhagere, kuko iyo uhageze hagiye usanga hari ibyo ugomba kongera gusabwa, bakabijyana muri ya dosiye yawe, noneho icyo gihe nabwo bakaguha noneho viza wavuga by'umwihariko. Akenshi na ya viza y'amezi 3 bayitera muri pasiporo.
noneho wasaba ya viza igihe kirekire ugiye kuhamara, ubwo bakaguha agakarita kameze nk'agakarita nk'indangamuntu. Yes. yego Noneho wenda ikindi, buriya nko mu mujyi mutuyemo, murabizi ko mwagiye gusaba viza muri ambasade, ariko burya ukuntu bigenda, ahantu ugiye kuza niho baguha viza, cyane kubera ko igihugu utuye, umujyi ushaka kuzamo, ambasade ikintu burya ikora imeze nka reception, yakira dosiye wayihaye, ikazohereza muri wa mujyi ushaka kuzamo, ugafata umwanzuro. Ubwo hashobora kuzamo politike zijyanye n'abanyamahanga uwo mujyi ufite, cyangwa se imikono yaho, ariko icyo nshaka kuvuga ni uko za dosiye wasize muri ambasade, witwa ko wasize muri ambasade, kuko ambasade yo irazohereza muri wa mujyi, muri marete diplomatique bohereza, ukagenda uzisange hahandi uvuze ngo ngenje gusaba viza, uza kubona ubona umukozi aragiye avahanya mu kabati, azanye bya bintu nunabireba neza uzasanga wenda usange niba ari imikono yawe wasinye muri ambasade. Okay, aho ngaho nyine kari agaciyemo, wenda ko hari ibintu byinshi umuntu agenda asobanukirwa cyangwa se agenda amenya, ariko urumva iyo umuntu ahageze harimo iyo nzira yo kujya kwibaruza, ibyo ugomba kubikora, kuko igihe waje mu Budage ntago yego wagaragaje ko uzaba hano, ariko ntago wabyemeje noneho uhageze, noneho akabona kujya muri Ausländer Behörde, noneho yo kujya usaba noneho visa y'igihe kirekire bitewe n'umuntu nyine waraje, kuko akenshi nk'uko iyo umuntu yaje ari ukuza kwiga cyangwa se ari ugusanga uwo bashakanye, biba ari igihe kirekire. Wenda twahise tuvuga kugera mu Budage, wenda umuntu tutamuhaye wenda ati process yo gushaka bya byangombwa, kwiga Ikidage kugeza ubonye visa, wenda bitwara igihe kingana gute? Ni ikibazo cyiza cyangwa se icyo kintu ni ikintu cyiza kugira ngo umuntu amenye kuko buri kintu bitwara igihe kingana gute. Niba babyibuka neza, nari nababwiye ko nize Ikidage kuva mu kwa mbere kugeza mu kwa gatatu, nkora ikizami mu kwa kane. Yego. Kuko nari namaze kumenya umunsi w'ikizami, nibwo yahise atangira kudushakira appointment, kuko ubundi kuri gate bavuga ko amanota amara icyumweru kimwe, maximum ni ibyumweru 2. Yego. Rero nagomba gukora ikizamini tariki 16 z'ukwa kane. Izo tariki 16 turavuga ati appointment yaboneka nyuma y'ibyumweru 2, iyo ngiyo yakora nta kibazo. Ubwo rero yari yatuboneye appointment ya tariki 30 z'ukwa kane. Nyuma yo gukora ikizamini nyine, mu gihe nari ntegereje amanota, nibwo twegeranyaga izi dokima zose, ariko umuntu ushaka kujya kudepoza izi dokima ntabwo ari izo gushaka umunsi umwe, si icyumweru kimwe, si ukwezi kumwe. Niba ushaka kumitinga appointment yawe nyine ntigucike utarabona dokima, twebwe uko twari twarabigenje, guhera nko mu kwa mbere twari twara-creatinze folder kuri Google Drive, tugenda nyine tugendeye kuri checklist ibiri kuri ambasade ya dokima zose tuzasabwa, tukagenda tuza-uploadinga, noneho tukajya tuvuga harabura iki kugira ngo tukibone, bizasaba iki. Kuko akenshi iyo ubonye kuri checklist ukareba ibintu byose bagusaba, uhita wumva ucanganyikiwe, ukavuga se nzahera ibi bintu se nzabibona. Ni nayo mpamvu abantu bahita bavuga ati reka nshaka umu agent. Akenshi ntabwo uri kubisobanukirwa, kuko ntabwo wafashe umwanya ngo ujye kuri buri dokima ati singi bashatse kumbaza iki, bashatse kunsaba iki, ngo nabibona hehe, nabibona gute, byansaba igihe kingana gute. Yego, ntutegereze umunsi wanyu uvuga ati ngo nzadepoza, ngo hari kubura icyumweru kimwe cyo kudepoza, ngo reka mbyegeranye. Ibyo ngibyo umuntu umaze kumenya, ufite urutonde rw'ibintu bisabwa, ukamenya se nabivana hehe, ino document ndagenda ku irembo, ndajya kuri ministeri cyangwa ikintu runaka, byansaba igihe kingana gute. Urumva ushobora bitewe n'igihe bishobora no kumara, kuko bashaka kubwira ati dosiye usabye nko mu Rwanda imara ukwezi, ukabona yuko wenda niba ari ukuza mu Budage bitari muri uno mwaka, ubwo ugatangira kumenya ko wenda n'umwaka utaha, bitewe n'uko dosiye zawe ufite zishobora kukwereka neza igihe dosiye yawe watangira nyine gukomeza gusaba. Yego, ariko akenshi ibyangombwa byo ku irembo biba biri valide amezi 3. Uburyo rero urumva niba uzadepoza mu kwezi gutaha ukabishakaho mbere, nta kibazo, aho kugira ngo ukererwe rwose wabishaka ukaba wicaye byose ubifite. Yego. Ubwo rero umunsi wo kudepoza uragera,
appointment iba igaragaza isaha uri bugerereyo, nyine Abadage kuri kubahiriza igihe bakubwira ko wagera iminota 10 mbere cyane kugira ngo uce kuri sekirite, abasekirite bagusaba indangamuntu yawe, bakakwandika, bagahamagara ati si uyu muntu afite appointment koko uyu munsi, bakabona kukwinjiza. Rero iyo minota 10 baba bakubwiye ko ugomba kuhagera mbere. Ubwo tariki 30 rero nibwo na depoje, ariko nari navuze ko iriya acte de naissance haba iyanjye n'iy'umwana na acte de mariage ntabwo byari biri legalized, nyine notifiye muri minijiste na minafete. Yego. Icyo gihe rero ibindi byose byari byuzuye nta kibazo, ari izo dokima mbura. Bakubwira ko uba ufite ukundi kwezi kumwe ko kuba wakuzuza application za dokima zose utari ufite, uba ufite ukwezi kumwe ko kuba wazitanze, ariko urumva uba uri kwitinza bitewe n'igihe ushakira visa, kuko muri uko kwezi kose nta kintu baba bari gukora kuri dokima yawe, kuri dosiye yawe, iba ikigutegereje kuyuzuza. Ubwo rero ariko bakagira n'umunsi wo kuwa gatatu nyuma ya saa sita guhera saa 8:30 kugera saa 9:30 ushobora kujyayo noneho udasabye indi appointment, mu rwego rwo kujya kuzuza za dosiye zawe zituzuye. Saa 8:30 kugera saa 9:30 batanga ntekereza kuntu muri ambasade amasaha batanga, ariko nukana ngo ku munsi bakora saa 4 kugera saa 3 kugera saa cyane. N'ubundi muri za appointment baba bari bwakira abantu guhera saa 3 kugera nka saa 5 cyane. Niyo mpamvu aba ari nkeya, abantu bake. Ubwo rero urumva tariki 30 nibwo nari nadepoje, buri buke tariki ya mbere z'ukwa gatanu ari konje, aribwo hari kuwa gatatu ntari bujyeyo kuri uwo wa gatatu. Ubwo njya kusinyisha kunotifiya nyine muri minijiste na minafete, ntabwo bitinda, akenshi umunsi umwe uba wabibonye, cyangwa wagiye mu gitondo bigera nyuma ya saa 6 bitewe n'igihe wabijyaniye, nyine babirangije kubinotifiya. Ubwo rero nategereje uwundi wa gatatu w'ikindi cyumweru, hari tariki 8 z'ukwa gatanu, nibwo noneho dosiye yari yuzuye neza, baranagusinyira ko noneho dosiye zawe zose, amadokima yose wasabwaga ko wayatanze ko yuzuye. Ubwo rero ubundi process baba bavuga ko imara hagati y'ibyumweru 8 kugera ku byumweru 12. Ubwo hagati y'amezi 2 n'amezi 3. Amezi 4. Ibyumweru 8 ku 9. Amezi 12. Amezi 3. Ariko muri icyo gihe nige bakubwira igihe gitoya gishoboka, bishobora kuza mbere yaho cyangwa se bikaza nyuma. Mu gihe cy'ayo mezi 3 nta kintu uba wemerewe kuvuga ngo urahamagara ngo uri kubaza ngo amakuru ngo ko mutansubije, oya. Ibyo ngibyo barakubwira ati uri gutinza process. Muri icyo gihe bigiye bikiri munsi y'amezi 3 ntago wemerewe nyine kugira icyo ubaza. Noneho bwarenga ayo mezi 3 nibwo wemerewe kubabaza ati se ko ntacyo mwambwiye. Ariko harimo n'iterabwoba. Nyine biba byanditse. Akandi gahinti urakumva, akandi gahinti umutipe yambwiye mu Buhinde dukorana, yambwiye ati ushobora kureba uhamagara ku mujyi wawe ukabaza idosiye yanjye, ntabwo yagize aho ngaho utari kwisinya, kuko nyine umudamu we yaraje umwaka ushize, noneho dosiye yabihereje nyine yo mu Buhinde, ambasade mu Buhinde yarabyohereje y'Abadage mu Buhinde, noneho biryamye batarabisinya. Ati siko mutabyohereza mu bisinye bampe biza, barabyohereza barabisinya mu Buhinde, babona viza umudamu. Urumva nyine still umuntu uri mu Budage niwe ushobora, nk'uko wavuze ati za dokima zawe barazohereza, za fotokopi zose baba barohereje. Uri mu Budage niwe ushobora kubaza nyine kubaza, ariko ni ukwiyijijisha. Iriho nuko n'ubundi nk'uko nabivuze ko ambasade yo yakira dosiye yawe ikayohereza ahantu ushaka kujya, bakaroba biga ku busabe bwawe. N'ubundi ambasade ngira ngo nkeka ko kwihamagara ni nko ntabyo ibwira abantu, baraduhamagara mutubaza ibintu ariko ntabyo dufite, mbese ni nko kutubaza ibintu natwe tudashoboye muri kano kanya. Uretse ko wenda harimo n'ikindi kintu ko
ni nka gasopo baha abantu, kubera ko burya hari ukuntu umuntu ashaka gushyiraho puresha, kandi ni abantu bo bafite imikorere yabo, wamuhaye ibintu, wamwizeye, muha umwanya ibintu abigena. Kuvuga ngo bya dosiye ni ukuvuga ngo hari ukuntu ibyo byo ndabizi ko hari nigeze kera nenda kuza mu Budage, nibwo umuntu arambwira ati rero ubwo wamaze kujyana dosiye yawe, tuza tegereza, ntujye kubahamagara, ati kuko ushobora kubahamagara ugasanga ahubwo dosiye yawe irapfuye. ariko nyine ni ukuvuga ngo za dokima zawe niyo umaze kuzitanga bashyiraho, nabonye bandikaho mbese nk'iyo minsi 90 izashira tariki zingahe, kugira nyine nabo ujya uzabahamagara bazareba ati koko uyu muntu dosiye ye yaratinze nk'uko ari kubitubwira, bahita babyandikaho icyo gihe amezi 3 ngo azashira ryari bitewe n'igihe twakiriye iyi dosiye. Ku bw'amahirwe rero nabyita amahirwe, kuko wenda ntabwo twategereje ngo turambirwe cyangwa se ngo bya byumweru 8 cyangwa se 12 ngo bigeremo. Urumva nk'uko nari nayitanze tariki 8 z'ukwa gatanu aribwo byari byuzuye neza, tariki 5 z'ukwa gatandatu nibwo bampamagaye, noneho nibwo baduhaye viza tariki 6 z'ukwa gatanu. Utarajya kure aho wiyumvise gute? Urumva uba umaze igihe aricyo kintu nyine utekereza, utegereje uvuga ati se nibatayimpa bizagenda gute, tuzakomeza ubu buzima, umwe ari iriya n'undi ari iriya. Umwana aba asanzwe abizi ko nyine papa we ntabwo ahari, arabizi ko waramujyanye, kuko umunsi wo kudepoza murajyana, we yari azi rero ko turavayo bayiduhaye tugenda. Rero we ahora kubaza ati se ko tutari kugenda mu Budage, ntabwo baduhaye viza gutya, nta bindi bintu nyine muba muvuga. Abantu umwana wanyu ni incakura, abo abantu ba hafi nyine muba mwarabwiye wenda ko muri process bakubaza ati se bigeze he, nta yandi masengesho uvuga usenga, nyine no kuvuga ati Mana dufashe. Ubwo rero kuri uwo munsi bampamagara, ubundi telefone yanjye ihora iri muri silence, ariko muri iyo minsi ko navugaga ati batazambura narayishyize nyine muri vibrere. Ubwo rero uhita ubona ari nimero idasanzwe, ugahita uvuga ati byanga bikunda nyine nibo. Ubwo rero barampamagaye, ntabwo bakubwira ngo viza yabonetse, bakubwira ati uze urebe ibisubizo. Yego. Ubwo rero mu kubimbwira ubwo nahise njya mu byo kwitegura n'ibiki byose, ngarutse noneho nsanga ati nabongeye bampamagaye bambuze kuri telefone. Ngenda bahamagara barambwira ati se ko turi kubona insurance, travel insurance ko tutari kuyibona. Ndavuga ati se ko ibintu byose bansinyiye ngo narabitanze byari byuzuye, bisubiyeho gute kandi ndayibutse. ubwo rero bahita ubwo ndongera mpamagara kuri company yari yampaye nyine insurance, ndavuga ati se mwamaye insurance itariyo, ko bari kumbwira ngo si yo gutyo nyine, uhita wumva nyine ugize ka panike. Birumvikana. Ubwo rero barambwira ati ongera ubwire n'umugabo wawe, dore nta nubwo insurance yo mu Budage muzafata, nabwo ntabwo bisobanutse neza. Rero bakakubwira ibintu byinshi ugacanganyikirwa. Ariko yahise ajyayo nyine bamuhereza icyemezo cyemeza ko nitugera mu Budage, ubwo urumva ni lettre yabisobanuraga, bashyizeho amazina yanjye n'ay'umwana, ati aba bantu nibagera mu Budage bazafata insurance yacu. Ubwo ni company ya insurance niyo yanditse iyo lettre iranayisinya. Yego. Rero iyo ngiyo niyo yampaye, niyo yanyoherereje na travel insurance, ndongera ndayiprintinga ndabijyana. Noneho ngezeyo umusaza nyine wari uhari ati congratulation, ibisubizo ni byiza. Iyo umuntu akubwiye gutyo rero yamaze kugusinyisha n'ibiki uvuga ati byaciyemo nyine. Wow. Urumva nyine aba ari ibyishimo, nawe uba warategereje nyine. Nawe ndamuhamagara umbwira ko viza twazibonye, nyine biba ibyishimo. Cyane byiza cyane rwose.
ya Damascene we bya byangombwa byawe wabisabwaga kubyohereza byo nkeka ko ushobora kubyohereza kubibona biroroshye no kubyohereza ushobora kubyohereza kuri DHL cyangwa se oya nyakoreshaga nyine imeri y'ako kanya. So Mhm, impamvu nk'iyo ngiyo ya insurance mhm, iyo natanze mbere yari isobanura neza ko yari iri mu Kidage, mhm. ariko uwo muntu ni umunyarwanda nyine wari uhari Yego. ugasanga rero ntabwo by'indimi ugasanga ari byo kibazo, kuko nari njye kuri insurance nabwo naragenda bavuga nti dore dosiye mwatanze mbere dore bakonsaba indi nyiye ese nuturaguha iyihe Mhm, mhm, ndavuga nti andika mhm, ndamudigita andika gutya mhm, ikirahita gikeya ndamubwira andikaho n'amazina ashira nimero ya passport byose birarangira, mhm. ahita ateraho kashe arasinya ahita yiprintinga ahita yimpa, kuko nyine office nyine iyo company insurance iri mu marembo nyine ya company yacu. Ah, Ubwo rero nahise njyayo ako kanya akimara kumbwira ngo ibintu nk'ibi bya insurance abandi ibi ntabwo byakunda numvaga biri kuntiza batigiye kongera gufata undi kwezi ntari kubyemera. okay. Uretse wenda imbogamizi mwavuze mwagiye muhura, hari izindi imbogamizi mushobora kuba muzi zikunda kubaho bya byose nkeka ko mushobora kwenda hari nk'abantu mwabazaga cyangwa se no gushaka amakuru. Ni izihe mbogamizi abari mu gusaba iyo family reunification bakunze guhura nazo muri rusange, mwebwe by'umwihariko ni izihe mwahuye? Okay, hari izo Sandrine yagarutseho, ariko se hari izindi wenda zishobora kuba mwahuye nazo muri urwo rugendo? Imbogamizi nta nyine ni ukuvuga ngo ni process, ubundi uvuga ngo ni ukuba nyine mentally fit Mhm, kuri process igiye gutangira, mhm. kuko njyewe nyine uba wumva nyine byarangira vuba. Yego. Ariko kubera ko bo bafite uburyo bari gukoramo ibintu byabo, umuntu Mhm, agomba kuba nyine kuba prepared nyine kuri bose scenario ishoboka. yeah. Nyine ugomba Mhm, gukora nyine ikintu uvuga ati biraba byiza, ariko ugomba kuba prepared ko wese nashobora kubaho. mhm. Okay. Ikintu ntavuze ni kuri Ausland Behold, hari kintu kijyanye na dosiye Mhm, ni challenge, kubera ko dosiye za iyo mariage na ntuza na de naissance y'umwana mhm. abashaka ngo ziri translated Mu ruhe rurimi? mu Kidage. Eh. So iki kintu ntabwo ndi aware ari kumva, Mhm, noneho nko mu Rwanda nyine abatranslate nyine bazwi bari official mhm, njya dosiye akazana ziri translated, kuko nagiye kuzitranslatinga amafaranga y'amayero 50 ku rupapuro rumwe. mhm, So ako kantu rero umuntu uri mu Rwanda ashobora kugira akazitranslatinga mu Rwanda byakoro mhm. byamworera kugabanya cost. Bivuze ngo ambasade ishaka izo dosiye ziri Oya ntabwo kuri ambasade, kuri Austrian Behold aho senda bihora cyane. kuri data house. Yeah. Okay. Bo bashaka iziri mu Kidage, no kuvuga ngo iziri mu Cyongereza cyangwa Igifaransa ntabwo zemera. Urazijyana bakareba ko nyine uzifite zombi ziri originali, akakuko mu Rwanda ziri translated nyine mu Kidage. Okay. Ya byiza nabyo kubimenya. Mm. Sandrine? njye ntekereza ko imbogamizi wenda zabaho zishobora wenda kuba zitaratubayeho ari ibintu bijyanye n'ibyangombwa, kuko hariya barareba baracekinga, hari nk'ikintu gikunda kubaho wenda cy'amazina mu Rwanda, ugasanga umuntu afite amazina amwe cyangwa se umwana afite amazina 3, ku byangombwa bye handitse amazina 2, ugasanga icyo gihe ni ibintu nyine bigiye kubatinza. Ntabwo mvuze ko ari ibintu bizatuma bidashoboka, ariko ni ibintu bigiye kubatinza. Rero numva ko ibintu bijyanye n'ibyangombwa kubishaka, imyirondoro cyangwa se ibindi byangombwa nyine muri rusange, kuko nk'iyo urimo urasaba acte de mariage bagusaba abantu baba barabasinyiye ku murenge, nimero zabo z'irangamuntu. Ibyo ni ibintu byose nyine uba ugomba kuba ufite, cyangwa se ari umuntu uri hafi urahamagara. Niyo mpamvu navuze beta ko ubishaka mbere aho kugira ngo ubishake nyuma nyine ku munota wa nyuma. Ubwo ibindi wenda nka experience nabonye y'abantu bo muri West Africa, kuko bo badafite irembo, bo baramanuka bagashyiraho nyine kuba barashyizeho umuroyo wo kugenda gucekinga bya bintu byose mwavuze.
ati se niba ari ababyeyi ba runaka, ati se koko nibyo abantu babasinye kuri mariage koko si bari bahari, bakagenda kubabaza. Ariko twebwe kubera ko biri muri nyine ari ikoranabuhanga, ntabwo navuga ngo ni ibintu biba bigoye cyane mu gihe nyine wabihaye umwanya ukavuga ati reka mbishake nyine hakiri kare. Ndumva Ya, aho ngaho buriya niba ari ikintu nuza leta y'u Rwanda yakoze cyorohereza abaturarwanda, ni serivisi zitangirwa ku irembo. Akenshi cyane ziriya rwose. serivisi umuntu, nkeka ko abantu benshi n'abadukurikiye cyangwa se n'abantu muri rusange usanga ko ushobora gusanga warakeneye serivisi itangirwa ku irembo mu buryo bumwe cyangwa ubundi, biroroshye haba mu kubisaba ndetse n'ikiguzi, ariko ni ibintu bitwara umwanya muto kandi ya serivisi umuntu akayibona, kuko aho ngaho navuga ko ni ikintu cyane cyane no abantu bari hanze birabafasha pe kubera ko ibintu babisaba bagahita baguhereza igipapuro cyangwa se igisho wasabaga kuri email yawe kandi ugasanga kiremewe. cyane. Ndumva ari nk'izo mbogamizi nyine, umuntu ufite umwana akibuka ko umwana nyine aba ari umwana w'igihugu, si uwawe, uramukoresha icyo ushaka nyine. Ntabwo muri icyo gihe pardon gato, nko kuri pasiporo ntabwo wenda wavuga ngo papa we ngo reka ngo abereke ko adahari ngo muvugane kuri video call. Oya, nyine amategeko n'amabwiriza uko yanditswe niko ari bukurikizwe, nta zindi negosiyasiyo ziri buzemo. Ariko burya akenshi ni intuza niko bigenda ku bintu bijemo, iyo bijemo abana nk'ubu ngubu namwe nubwo muri kumwe mufite n'umwana umwe ashatse nko kujya mu Rwanda n'urugero, ku kibuga cy'indege cyangwa se ku bibuga by'indege bafite kukubaza, mu gihe ari umubyeyi umwe akakubaza undi mubyeyi niba adahari, bakakubaza icyangombwa kwemera kujyana n'uwo mwana. Ya power of attorney nyine. Ibyo byo rwose n'aha ngaha birahari. Yego ushobora no wenda tuba dufashe indege nko mu Bufaransa n'urugero, ntibabikubaza ariko burya barabikora cyane. Bo bashobora kureba bakareba umubyeyi aho bateze katumaze, kuko bibaho hari umuntu ashobora kwiba umwana cyane, ibintu bya trafficking bya human trafficking. N'umubyeyi, kuba umubyeyi umwe afata umwana akamujyana aho undi atazi, kuko ni ibintu niba umubyeyi umwe afashe umwana akamujyana undi yagombye kuba abizi ndetse yanamuhaye n'uburenganzira, kuko iyo bigeze muri controle yo mu nzira akenshi rwose izo cases cyangwa se ibyo bintu bikunda kubaho. Wenda ikindi kintu tutavuzeho, application nyine isaba amafaranga. Muri ya myiteguro umuntu yakora, guhera ku kwiga Ikidage, gushaka pasiporo, gufotoza utwo tuntu twose, kuzajya kunotifiya amatike, wenda ngereranyije nkatwe nyine njye n'umwana, navuga ko byatwaye hagati ya miliyoni na miliyoni na magana 500, miliyoni na miliyoni 5, kandi urumva nyine nta bintu wenda byinshi birimo, ariko ibyo byose nyine kwiga Ikidage, ikizamini, burya Ikidage gisaba amafaranga, umuntu uri kukiga abyumva bimenye, ikizami n'utundi twose nyine bijyana n'imyiteguro. Mu gihe umuntu avuga ati nyine ngiye muri process, nshaka kujya hanze, ntekereza ko abantu benshi bamaze kubimenyera. Urumva twege twarabyikoreye, application twarayikoreye, ariko nk'iyo wagiye mu ba agent noneho bagusaba n'andi nyine arenze. Rero nyine umuntu n'umubyeyi yakwitegura n'amafaranga nyine ugomba kwegeranya gake gake. Ariko nkeka ko no kuba ibintu wabyikorera, kubera ko ku giti cyanjye navuga ko ni urugamba uba urimo no gufunguka cyane, kubera ko iyo burya abantu bagusaba ibyangombwa, bagusaba gukora iki n'iki, kandi wenda urimo kujya muri systeme yabo, hari ibintu byinshi mu kugenda usobanukirwa, bikazagufasha mu buryo bumwe cyangwa ubundi, kubera ko ushobora gufata umu agent yego wenda akabigufasha iyo stress ntuyigire, ariko nuko ntabwo urimo kwiga. Umu agent ntabwo muzahorana mu Budage, ariko navuga ko uramutse ibyo bintu wabyikorera byagufasha no gufunguka, kumenya systeme, ku buryo nkeka ko ubusanzwe nta bintu byinshi azasobanukirwa cyangwa se amaze gusobanukirwa ageze mu Budage, bitewe n'uko urwo rugamba yatangiye, kuko uzabibona hano mu Budage ibintu byinshi nyine bisaba kubiha umwanya ukabyinjiramo, niba ari ibyangombwa usabwa ukabishaka, ukabishakira igihe, ukabyuzuza. Urumva ko ni urugendo ushobora kuba waratangiye, ariko bizagufasha mu bintu byinshi. Binatuma umenya ati se iyi dokima bari kunsaba iri kuburaho iki.
kurusha uko umu agent yajya akubwira ati nyoherereza iki, mu by'ukuri ntumenye ati se biri gutinda kubera iki cyangwa se byihuse kubera iki. Bijyana nyine no gufunguka nyine ukagira andi makuru, nyine nawe ukaba wibereye mu bintu, atari kuvuga ngo umuntu yaguhamagaye gusa ati jya kudepoza, wanagerayo ugasanga bari kukubaza dokima runaka kubera ko utayishakiye, ntumenye niba uyifite cyangwa se utayifite, bakabona nyine uri guparapara, ariko iyo ibintu wabyishakiye baba babona nyine kuri ku murongo. Okay, turimo turagana ku musozo w'ikiganiro. Ubwo gice cya nyuma navuga ni nk'inama, mukurikije nyine ubwo bunararibonye mwagize cyangwa se ibyo mwamaze kumenya, inama mwagira umuntu uri muri iyo gahunda cyangwa se uzanayijyamo, kuko ni ibintu bihoraho mu buzima. Okay, hari icyo Sandrine yagarutse kuvuga, gutegura imbere dosiye zawe ukabishakira umwanya. Hari izindi nama wenda Damascene numva nk'umuntu uri mu Budage we wamugira ku bijyanye n'iyo nzira n'ibisabwa n'ukuntu abyitwaramo? icya mbere nyine ni ukumenya nyine amakuru. icya mbere ni amakuru, akamenya nyine ngo sabwa iki, nyine bitewe n'ukuntu nyine we mu bushobozi afite, ariko iyumva bati famiye kusapotinga byavamo indi mu Budage, kuko mu famiye igiye kuba hamwe, ariko rero uri bati se financial bizashoboka. So nabwo ntagomba kubitekerezaho, ntabwo ngo famiye ni ukwishyira hamwe, ni ukuza mu Budage gusa, ariko nukureba ko mwashobora kubaho nyine mu Budage. Ikintu nagomba kukirebaho, kuko nicyo kenshi ikintu kigonga abantu, usanga umuntu baje inaha usanga ntabwo bari gushoboka, ntabwo ubuzima burakunda, usanga nyine abantu babaye abahomoresi kubera ko nyine ntabwo babaye prepared ko bizashoboka. Mu rugo rugendo nyine kuba umuntu ari gushaka akazi, cyangwa ko madamu ari kuba ati ni umuvideographe, ntabwo ubu ngubu akiri muri process, acyari mushyashya, muri iki gihe nyine bitarakunda, muzaba mushobora kubaho cyangwa bizanga. So icyo gihe umuntu agomba kumenya ngo nibaza ni tayari prepared, igihe kizaba runaka igihe umwe atarafatisha ko bazabaho nta kibazo kizaba gihari. Icyo nicyo cy'ingenzi ubundi cya mbere. Noneho ikindi kujya kuri internet, kuri website ya ambasade, amakuru yose aba ahari, barabitanze uko biri. Noneho umuntu akaba agenda kuri internet, kuri YouTube cyangwa se nk'uko dusangiye ikiganiro, ushobora kugisaka ukakibona, ushaka amakuru ahagije ni process. Noneho ikindi nyine uko prepared imbere y'igihe n'umupatana wawe mukabikora neza, ntibe task y'umuntu umwe nyine, ntibe task y'abantu babiri, ibyo asabwa umuntu abikore n'undi ibyo ashaka abikora. Okay, Sandrine nawe hari icyo wumva? Wenda icyo nakongeraho ni uguha courage abantu baba bari muri process, kuko ntabwo umuntu aba azi ngo bizarangira ryari. Ubwo rero kandi gutegereza ni kimwe, ariko n'uburyo mutegereje ni ikindi. Ubwo rero kuba optimistic, mukumva ko bizashoboka, mugaterana courage nyine umunsi ku wundi, ntimucike intege. Mu by'ukuri umwe ntavuge ngo byaratinze, undi se avuga ati ariko se ubundi ibi ngibi byose tubirimo nyine mukabijyanamo nka couple muri babiri, kugira ngo urugendo nyine biba bigoye, ariko nyine kugira ngo urugendo nyine rworohe, kandi igihe nyine nyacyo kigeraho nyine kikagera. Ubwo rero ikindi gihe umuntu nyine agatuza, hari igihe umuntu aba ari muri process zo kujya hanze, ugasanga ibintu byose ni nkaho yakanze pause, nta kindi kintu agitekereza. Kuko nk'ubwo njyewe narakomeje nkakora, kuko ntabwo navuga wenda ati bizakunda ryari, process twari tuyirimo, ariko niba ndi kwiga Ikidage mfite akazi kanjye nkakomeza nyine nkagakora, umwana akajya kwiga. Hari abantu usanga nk'umwana ntarajya kwiga ngo turagiye, ugasanga umwaka urashize, undi nyine ugasanga ubuzima babushyize on hold, kandi ntabwo ari ibyo. Ibyo ngibyo binatuma nyine ubuzima bukomeza kugenda neza, kandi n'igihe cyagera mukumva ko ntacyo mwatakaje. Kuko nk'ubu ngubu umwana wacu azahita akomeza ajye mu wundi mwaka, ntabwo bazamusubiza inyuma, kandi hari ibyo azi
ntabwo ari kimwe ko twari kuvuga ati tuzigira mu Budage Budage. tumubuze kujya kwiga. Yeah. Ubwo rero umuntu agakomeza ibintu bya activite ze zikokipa ziguha amafaranga, ubuzima nyine bugakomeza. Ndabizi abantu benshi baba bashaka kujya hanze, iyo umuntu yagiye muri process nyine bakakurya n'udufaranga n'ibiki byose, ati uragiye hanze uragiye hanze. Rero mu gihe umuntu ari muri process ni uko yatuza, ubundi isaha yagera rwose uragenda. Nifuriza n'urugendo rwiza umuntu uri hafi kuza. Okay, byiza cyane. Nka Sandrine nk'umuntu wageze ukigera mu Budage bya byose, urumva ni ibiki wenda nk'umuntu iyo aje nk'uko ari mushyashya anyuze muri iyo nzira asabwa iki? Kuko ya ntego yagezweho, ariko se n'ubuzima bugomba gukomeza. Ni ibiki by'ibanze aba asabwa guhita noneho akomerezaho kugira ngo akomeze ubuzima? Icyo navuga ni cya Kidage. Ntabwo ugiye kwiga Ikidage kugira ngo ubone seritifika yo kujya kudepoza kuri ambasade ngo birangire. Iyo wize neza nyine uba uri kuri level yo hasi, ariko ubu ushobora ukumva conversation y'abantu, ukijyana guhaha. Nyine ubuzima aba yagiye mu kazi, nanjye ndi mu rugo, ndi bukenere kujya guhaha, ndi bukenere kujya ahantu hatandukanye. Ntabwo nzategereza ngo igihe cyose ngo aba ahari. Ubwo rero Ikidage rwose umuntu ni ukukiga yumva ko akeneye kumenya, atari kugira ngo abone seritifika. Ikindi kwiadaputa, njye nabonye wenda ari ukuntu avuga ngo wenda sinzi niba ari uko ari ahantu dutuye, ariko njye nabonye Abadage nyine atari abantu babandi umuntu avuga ngo bari fraude nyine. Njye nabonye niyo babona uri gustragolinga kuvuga, wenda ukamubwira ati navuga mu Cyongereza, ubona nyine arakumva akagufasha muri bisi, mbese ukumva ko nawe ukagerageza ukavuga ati ndi hano, ndi mushyashya yego, ariko se ndakora iki kugira ngo njyane n'aba bantu. Ikindi mu buryo bwo kwintegra nyine ni ukwihangana. Ntabwo uri bubone bya biryo wamenyereye mu Rwanda. Uba ufite umwana nawe kugira ngo amenyane n'abandi, yisanzure. Nyine biterwa n'uko wowe mwazanye, ariko ubona nawe ubuzima wabwakiriye. Ubwo rero ni ugutuza umuntu akamenya ndi mu buzima bushyashya, nkeneye kwiga ibi ngibi kugira ngo ubuzima bukomeze. Expectation nyine, ntuze ufite expectation zo hejuru ngo utazaba disappointed. ngo nageze i Burayi ngo ibintu bigomba kuba gutya na gutya. Umuntu nyine akavuga ati Ubudage uko wabwumvaga niko wabusanze? Hari ibyagutunguye, hari ibyo wasanze bakubeshya? Wenda kuko we yari asanzwe ahamaze umwaka n'igice tuvugana, hari ibyo wenda yari yarambwiye, ariko icyo navuga cyantunguye ni igihe, niba ari igihe cy'izuba, izuba riracana koko ryarindi ebana uragira ngo wabaye amasaka ricane ubushyuhe. Niba ari igihe cy'imvura, imvura ihere mu gitondo burinde bwira, nyine imvura iri kugwa. Ahubwo wowe waje ntago waje mu gihe cy'ubukonje. Abantu bose ni gutyo baba bambwira ngo naje mu gihe cyiza, ariko nyine icyo ngicyo nicyo navuga nyine cyantunguye mu Budage, ariko natunguwe nabwo kandi n'abantu baho, kuba bari barambwiye ati abantu rwose nta kintu bagufasha, niba utazi Ikidage nta kintu wakora, nta hantu wajya. Ababikubaga bari hehe? Bari bari mu Rwanda nyine, n'abantu nyine. Icyo nshaka kuvuga, ibaza umuntu arimo kubwira ukuntu Abadage cyangwa imibereho y'abantu bari mu Budage atariyo, ashobora kuba atanarenga no ku cya Mitsingi yerekeza i Kanombe. Byari byose urabona, hari igihe abantu bakubwira ibintu ntabyo azi, ntiyahageze, ntiyahabaye. Wenda n'ikindi, buriya nko mu Abadage hari ibintu benshi twababwiweho, ariko bijyanye n'amateka y'ibintu bya kera. Bazabwira ko Abadage bagira irondaruhu, ngira ngo niba twarize amateka niko batubwiraga, ariko ibyo bintu urumva ko ibintu byabaye muri za 70 siko bikimeze. Burya ibihe birahinduka, kandi uko ibihe bihinduka niko n'abantu bahinduka, imyumvire igahinduka. Ariko rero nyine usanga akenshi nk'abantu bari mu Rwanda bakunda
gufata amateka y'Abadage cyangwa se n'Ubudage, akakubwira bya bintu twumvishe bya kera. cyane. Ntago abantu mu myumvire nabyita ngo bari updated, wenda afite amakuru y'uyu munsi ageze. Ni kimwe n'Abanyarwanda. Uvuze Abanyarwanda mu myaka 25 ishize ntabwo ari kimwe n'uyu munsi. Hari byinshi ushobora kuvuga ku Rwanda, ku Banyarwanda ugasanga ntabwo ariko bikimeze. nayo icyo Yeah. nasanze nyine ari cyiza ni ibijyanye na transport n'ukuntu ibindi bintu byose biri organize. Niba bavuze ngo barafungura saa moya ni saa moya, niba barafunga saa tatu ni saa tatu, niba bisi iraza nyine bisi na transport muri rusange akaba ari amasaha. Utari kuvuga ngo uragenda ugiye ku muhanda ntuzi bisi ngo iraza ryari, nyine ugahagarara gusa. Ariko aha ngaha bari ku minota, niba ari isaha runaka nibwo iri buze. Kubera ko ibintu byose biri systematize, biri no muri systeme. Niba niyo bisi uzi igihe iri buhagurukire n'aho iri buhagurukire, ukava mu rugo uvuga ngo ngiye gufata iya 5:42, iyikurikira ya 48, wenda n'urugero nyuma y'iminota 6, kandi ukaba ufite application muri telefone ureberaho ya gahunda, ukamenya aho bisi cyangwa se ujya kuyifata cyangwa n'ikindi cyane cyo cyose. Yeah. Okay. Ubwo rero nk'uko nabivuze tugeze ku musozi w'ikiganiro cyacu. Sinzi niba hari ikindi kintu mwumva mwasangiza abadukurikiye, mbese niba hari icyo mwavuga icy'ingenzi nyine navuga nyine ni ugushimira nyine iki kiganiro. Ubwo rero abantu bakonde subscribe na like. Noneho ikindi nyine bazagira ikibazo bashobora kwandika muri comment, tutari kubasubiza. So n'abantu bashaka kuza mu Budage tutari kubafasha bakaza muri gahunda zitandukanye nyine. Yego. Ubwo bashobora muri comment, so tutari kubasubiza nyine. Okay. Sandrine? Nanjye ni ukugushimira kubw'uyu mwanya. Nizera ko n'amakuru nyine twatanze ari umuntu agiye gufasha, kandi ni nabyo nifuza. Ubwo rero ni ukubifuriza amahoro n'imigisha. Okay. Murakoze cyane. Nanjye by'umwihariko ndabashimira cyane, kuko burya uyu munsi wa none umuntu uguhaye amakuru, ugusangije amakuru, nta yindi mpano cyangwa se nta kindi kintu gifite agaciro waba ukeneye kurenza icyo ngicyo, kuko uyu munsi amakuru nibwo butunzi bushobora kuba bukomeye umuntu ashobora guheraho akabona byinshi birenze aho ngaho. Kuba rero mwafashe uwo mwanya mugasangiza abadukurikiye ubwo bumenyi, urwo rugendo, hari benshi bizafasha, kandi cyangwa se byatangiye no gufasha aho bamaze gukurikirana kino kiganiro. Nkashimira n'undi wese warudukurikiye kubw'umwanya wafashe, kandi wenda nk'uko na Damascene yari abivuze, umuntu urimo kureba kino kiganiro akaba atarakanda handitse subscribe cyangwa se ngo akore subscription kuri kino kiganiro, rwose mwabikora kugira ngo dukore umuryango umwe wo guhanahana no kungurana ibitekerezo n'amakuru. Kandi niba kino kiganiro hari abantu ubona cyafasha, wakibasangiza kugira ngo iyi nkuru igere ku bantu benshi. Ubwo rero kandi wenda mbakangwa no kureba ibiganiro biherutse. Ikindi navuga, Damascene twakoranye ikiganiro giheruka cyangwa se kibanziza igiheruka kuri runo rubuga, nabwo yadusangije ibintu byiza. Ku giti cyanjye ndabashimira byimazeyo. Nk'uko nabivuze ntangira, Sandrine yigeze kumbaza ibijyanye n'ano makuru yaduhaye akiri mu Rwanda, agishakisha amakuru. None rwose byabaye byiza, ahubwo niwe wadufashije kugira ngo dusobanukirwe n'urwo rugendo. Bivuze ngo ikibazo yibajije cyangwa yambajije uyu munsi wa none hari abandi bantu bagifite icyo kibazo kandi bakeneye amakuru. Nkeka ko kino kiganiro gishobora kuba kizamufasha cyangwa se kizafasha abo bantu. Murakoze rero. Reka nizere ko wenda mu butaha, kuko burya ibiganiro byo bishobora kuba byinshi, nizera ko wenda hari aho nzabakenera, dushobora kugirana ikindi kiganiro bitewe n'icyaba cyatumye twaganira. Murakoze rero. Reka mbabwire nti naho ubutaha, ubwo ibihe byiza. Ciao. Okay.